Gaga muri iki je wenda n'ibintu bimaze iminsi birimo biravugwa kuri wowe na mama pasteli yego ese mu byukuri noheli abantu ko mbona bamwe benshi batarimo bakwizera yuko ibintu urimo uravuga bya barukuri uwaka nakataru kora zagenda avugane n'Imana yanumye nayo yibarize kandi abantu bakurikirana ishusho media nabo barabizi harimo abarokore harimo abantu benshi bafite amavuta bazagenda bajibaze nabo basenga Imana None se Noe yego ubyibuze wenda uma nk'ikintu cyatuma abantu basi babasha kwizera neza ko ibyo cyukura bagirana arimo arakora atari amaronko atari gushaka amaronko ni nk'iki wenda muri rusange Nje rimwe na rimwe njya mbwemera ariko nuko mu Rwanda bimaze kumera nkaho ubuhanuzi bwabaye ikibazo Abenshi hari giye badu Icyo nakubwiraga ngo ubundi kuba uri muzeyi mukunda biriye abantu bibariye iki cyangwa bibaje n'iki Ese kwa rano umuntu umubona akunda Ese ikibazo kindi njya wenda nakubazaho gatoya Arano nabonye wakoze ikiganiro muri avuga uti ngiyewe mama Asia turaganira turacyatinga sibyo ese arano nabonye wakoze ikiganiro uri muvuga yuko mama Asia muganira mama Pastor nyine muganira rwose nta kibazo mufitanye ese koko bijya bibaho ko wenda abantu babe batakomeza yego akabiri nababwira kuko umutima w'ubumuntu yego icagatatu imana ijya kumurema yari izi impamvu muremye yari izi n'impamvu muri we imuhaye umutima wo kwihangana ni umuntu ugira imohe ugira imbabazi yego ugira urukundo kandi umuntu ukunda abantu bose muri rusange kandi mama mukunda u Rwanda agakunda n'abanyarwanda ndetse na si n'abanyarwanda gusa abantu bakwisi yose arabakunda Numva rero kuba naramukunze cyangwa se kuba Imana yanzanira inyerekwa nkamukunda kuba yanyemera ni kimwe no kuba we ubwe yakumva igitekerezo cyanjye ni ikindi no kuba atacyumva ni ikindi abantu nibagire bareke kumbaza ibintu byinshi bareke kubishidikajyaho niba narasenze Imana itangire kuyerekwa ubwo igihe yerekwa ndagomeza ndisengere nirisohora bazaribone wow none noye Urizera kangahe ku ijana yuko mama Pastor Asia yerekwa ryawe ashobora kuzariha agaciro? Ibiravuga ngo nakira Imana mu gihe cyashyizweho. Isirahamagaragu ni nayo isiraha abami. Njyewe nindamukamagaze mu kwizera. Nafezera ibintu. Nabwira Imana ngo mana wabishaka wa uyu muntu. Imana yibwiye ushatse yamuma itarabishatse ntiyamuma. Yego. Bafashe gusenga yerekwa Imana yamahera igacamo ahubwo barimo bararirwanya bari kunera imijugujugu abandi ti wamugome we abandi ti wanuri gahanga we abandi turagapfa abandi atiruga abantu bangize ikivume wagira ngo imbabazi z'Imana zakuze mu rusengero n'abasigayemo ngo basohoke none se Noe njyewe ikibazo mfite hari n'abantu tumaze iminsi turimo dukorana ibiganiro nkababwira ariko se kuki mutarimo kwemeza yuko Noheli yashaka mama pasteli bakavuga bati Noheli ntiyabasha kurera abana biwe afite Noheli ntiyabasha no kuba n'urugo rwasi ya basi yabasha no kurwigereza basi ngo abashe no kuba yagira nkavuga se ntibishoboka yuko koko nubwo bushobozi wabo bifite bakaba batabizi ubu se pasiteri ajya kumushaka we yari afite iki umuntu ubivuga afite Imana ikura mu mukungu bikazamura hejuru ikagira umuntu igikoma ngo mimukuye koma imukuye ahantu habihagaye rero ibidashobokera abantu kubana birashoboka ushobora kumushaka koko nk'uko babivuze Noheli nta modoka agira nta nzu hanyuma Imana ikagira gute kangirira neza ubuse abo biruka biboroshesha abiboroshesha intuza uburoso na korogati birengagije ko bari bari mu cyaro biboroshesha ibiti n'urutoki none Imana imaze kuko imaze kubicira umwaku barimo barazamura intugu bibagiwe kugira neza kw'Imana yego ifata umuntu ikamukura muri puberi arima yihobo yirirwa itoragura ibyo hasi yego Noheli ikamwicaza ku ntebe ahantu y'icyubahiro ni nayo ubwayo ishobora kuba yafata umuntu ikamuzamura abantu ahubwo Imana ibababarire bari kuvuga ayo magambo kuko ntabwo bazi bakizera imbaraga z'Imana ko zikora yewe
none noe ngutubazo tubiri twonye n'enda dusoza mu kiganiro cyawe cyose wagiye utanga wagiye uvuga yuko mu gihe atazubahiriza iby'Imana yakubwiye cyangwa se ubuhanuzi bwa urimo ravuga wavuze yuko bizamubera nk'ibya Pastor Mutesi wondi yaba nawe wagerageza kumutereta akaba nawe yakitaba Imana ese koko kuraniriya niryo yerekwa ryawe rya nyaryo naga nigerekwa ahubwo nuko abanyamakuru namwe murabizi mugira abadayimoni bo gutega umuntu imitego ata ugashiramo nibyo atavuze rimwe na rimwe mukibanda ko kano kamwe ariko igihari cyo nareretswe mboni yerekwa yanyemeje mu mutima ikamunzanira kandi ikanyereka ko agomba kuba we sibyo yego ndakumva nzamusanga na bugiye ndi mwemeze none se Imana yaba Imana imeze nk'abantu zimivuma abantu bagiye batuvuma ubuze kuvuga zaba biriya biba hari ibizago ntabwo biba hari ibintu muhanuzi hanuye cyangwa yategetse izo rero ko ari kubikuririza ntabwo ariko bimeze aramutsanyanze ubwo nyine Imana yaba yabonye ko atari uwanjye anaramukanaje Imana izaba ashyigikiye iyerekwa ryanjye akabazo kandi wenda kamatsiko aba aho wenda waba nta yindi nta zindi nyungu runaka bwite wari ugamije mu gihe runaka wari ugiye kubitangaza aho wagombaga kuba ari kubimubwira wenda inyuma ya kamera nta nyungu runaka mbifitemo cyane ari ngamije kuko ndakeka ko naratambukije iherekwa n'ubundi ndacyakodesha wanyizishije kuba naratambukije iherekwa nta nzu naguze nta modoka naguze nta n'uwamumagaye ngamuhereza ibihumbi bitanu yego niyo mpamvu rero nta nyungu nari mbifitemo inyungu nta yindi niy'urukundo nageze amashyushya ahubwo yo kumva iyo nkuru nziza bitewe n'ukuntu nari nsanzwe naramukunda Imana inyeretse igiherekwa ndaza nyine ndaritambutse wenda hari ukuntu abantu bavuga ati ese usanze warakoze amakosa mu gutangaza iyi nkuru yego ni irihe kosa wakicuza cyangwa se wasabira imbabazi wenda abamapasiteri cyangwa n'abandi bantu bakumvishije icyo nasabira imbabazi ni ukumva ibi ni uko nageze ishyushyu Imana ikanyereka ubuhanuzi nkahita nirukanka nkabudepoza kuri kamera yego narabudepoza kuri nyirabwo utaravaho ngaho ubwo wenda ayo magambo waba urimo uravuga ntabwo waba ufite bw'uko mamasi barakujyanye muri ribu anjara muri ribu saraho wabonye mu mategeko y'u Rwanda handitsemo ngo umuntu ntagukunda uzaza umurege hari itegeko rihanira urukundo ririho Imana ni urukundo kandi uguma mu rukundo aguma mu Mana Imana ikaguma muri we mu mategeko y'Imana harimo itegeko rivuga ngo kunda mugenzi nk'uko nagukunze yego rero ubwo ntabwo nawe ntabwo yanjyanayo kuko arabizi ko urukundo rugomba kumukunda ahubwo urukundo rukomeye kuko ni itegeko ry'Imana gukundana yego abarimo bavuga yuko ufite abana hanze n'umugore wundi ngo bimeze bite wampereye inda cyangwa wamfatiye akaguru agenda azana abo bana azane n'uwo mugore leta y'igihugu cyacu ni leta igira ikigongwe n'imbabazi ifite n'ubwenge kuko ikoreshwa n'Imana yatuzaniye ibyuma bita ngo niba ngo ari DNA tuzajya gupimisha abana n'amasanga ari abanjye nzabemera kuko sindi umugabo w'imbwa wakihakana umwana icyo gisubizo nabaho nicyo ngicyo nabaha kuko nanjye ntabwo nakwishimira kubaho nshuti umwana hanze nkamwihakana cyangwa nkamwanga yego profete ikibazo cya nyuma kuri video nabonye iso kuri mu kabari abantu barimo bavuga ngo wari murasunda ngo wari mugira ute iriya video urayivuga wiki ninge muhanuzi mu Rwanda ugira ukuri kandi wemera amakosa yanjye nkemera n'intege nkeya zanjye iriya video mwabonye ni iyanjye koko kandi ntabwo nacirijwe kwa marayika sinzi nacirijwe ahantu heza ubuzima navukiyemo ni ubuzima bubi bw'imihanda ubuzima bwo kubyina mu makarabu nk'ariya muri MTN biriya mubona ningetse ariko bafasha hahise yanjye baragenda baracukumbura bagera nubwo bagera muri famiye yanjye bagera nubwo bagera icyangugu bagera n'aho mfumbitse bafata ibintu bya kera barabizana babyitinga babigira bishyashya bakubitamo imiziki y'ubungubu barabikina ariko biriya ntacyo bimbwiye akamaro ka retroviseri ni ukureba inyuma kandi iyo utinze ureba muri retroviseri birangira ugonze
Nikagira abantu rebo naje kureba hashize ahanze ku buzima bwanje ahubwo ndi kureba hazaza kuko nje ndakomeje naje mfite cyo kureba inyuma iyo video yewe kubafasha hanyise hanyinye barahazana bahazana ubu ngumva bahazana ari uko abonye nsa naho wenda mvuzweho muri social media cyangwa se hari ikintu ntangaje buri abuhari nyakuba profeti ijambo rya nyuma wabasha kubwira abantu n'abagukurikiye ndetse na siya nirihe ijambo nabwira asiya riboneka muri luka 7:13 rivuga gute ni ijambo rivanga umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi aramubwira ati wirira amarira arimo giharimo agahinda arimo kuba yabona ibintu akabyibaho kuba yumva nyine amagambo amucinege nayihorere kuko nawe ni umubyeyi usenga Imana niba Imana yamunyeretse yerekwa wasanga itaramwegera ngo imwemeze ko ari njye twazabana ahubwo arushaho gusaba ko ni umukristo nawe Imana nimwereka ko ari njyewe koko izagenda imusange mwemeze kuko njye naramubonye ariko ntiyabonye yego icyo nicyo namugenera madamu Asia Uwanyana ikindi nagenera abantu muri rusange nababwira ngo nimushishikare abamuvuga nabi nibashishikare buri muntu icyo umuntu abibye nicyo azasarura ariko abamvuga neza nabo Imana ikomeze kubaha umugisha ikindi nabwira abantu ntabwo ndi umugome n'igisambo cyitwa Baraba bari bagiye kukibambara bavuga ngo nimubambure Baraba mubambe buriya Yesu Kristo wiyita umwana rero njyewe abantu ntibakambone nk'umugome ngo bambone nk'umuntu mubi ikindi ndagaya abantu basa nkaho bakuze bahora abanuka ngo ndakabwa bakambwira nabi haba abashumba haba abantu bakuze mu mwuka wera aho kugira ngo bahigire avuga ati wa mwana wacu we wageze iyerekwa uhita uyitambutsa ahangaha ntabwo byari bikwiriye ahubwo nibo bari kubabambira ati kubita umurozi nibo bari kuba uwa mbere bamvuma n'abimana basange ibahe agakiza amen Amen. Murakoze murakoze Noel. Ese ubundi nyuma y'ibi bintu byose bibaye Asia mwigeze muvugana kuri telefone cyangwa mwigeze muhura? Ndakwanga kumwandika naramwandikiye. Yego. Kuri WhatsApp tuganiraho gake kuko ntago ari umuntu ukunda kuvuga ibintu byinshi. Ndetse ngerageza no kuvugana umwe ngerageza kuvugana n'umwe mu bavandimwe be. Yego. Nashatse kuza rero mpano kuko ntago aba muri ibi bintu bya media. Yego. Agerageza kumubwira ati byari byo ariko waciye mu murongo utari mwiza ngerageza kumubwira ko twazahura ubutumwa